Nshuti bakunzi b'urubuga Garushwa Ishime, twizere ko meze neza cyane mwese aho muri hirya no hino mu isi mukurikiye urubuga rwa Garushwa Ishime. Tubahaye ikaze muri uyu mwanya mwiza cyane w'ikiganiro tugiye kubana na Pastor Jerome Rutagengwa. Iyo tugiye kubana muri uyu mwanya wa Garushwa Ishime, turaza kuganira ku kamaro ko gushima Imana. Nicyo kintu turi buze kuba tugenda twibazaho cyangwa se tunaganiraho. Muri rusange iyo turebye Bibiliya tubona igenda itubwira cyangwa se igaruka inshuro nyinshi ku gushima Imana. Tubona abantu benshi bagiye bashima binyuze muri iki gitabo dusoma cya Bibiliya, ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana, bigira umumaro wo kutwigisha ndetse no kuduhanira gukiranuka. Hanyuma Pastor, turabakiriye kuri Garushwa Ishime TV. Murakoze cyane, Imana ibahereze umugisha wese. Tunakore subscribe kuri Mbohora TV. Nibyo rwose, kandi ujye uyivuga cyane kugira ngo abadukunda n'abadukurikira bajye bayidushakiraho. Habaho ibiganiro byiza cyane ndetse n'ijambo ry'Imana. Amen, amen. Mbohora TV rero ni urubuga rwa Pastor Jerome, turi kumwe nawe. Mushobora kujyaho, bagiye bakunda ibiganiro bye binyuze ku Nyubako TV, binyuze ku Mavuta TV. Mushobora kujyaho mugandika muri YouTube, ukandika Mbohora TV, ubundi mukazajya mubona ijambo ry'Imana n'ibiganiro byiza bigiye bitandukanye umukozi w'Imana Pastor Jerome abagezaho. Kuki mwayise ubundi Mbohora TV? Twayise Mbohora TV ariko ni izina rindi kuko hari iryo abantu bari bamenyereye kandi twagiye tubabwira mu biganiro byari bigiye bitandukanye. Twari twashatse izina ryitwa Urufatiro TV, ariko dusanga urufatiro turuhuriyeho turi abantu benshi. Hanyuma rero biba ngombwa ko dushaka izina rindi ridahuriweho n'abandi bantu. Hanyuma duhitamo rero izina ryiza ryitwa Mbohora TV. Mbohora. Iyo tuvuze Mbohora tuba tubwiye ni nko kubisaba Imana, ni nko kubwira Imana ati mbohora, kandi umuntu ubohoka nuba aboshywe. Muri iki gihe hari ibintu byinshi biboshye abantu, birumvikana no kuzajya tunyarukiraho tukareba ijambo ry'Imana ryiza, mushyiraho n'ibiganiro bitandukanye tukabasha guhembuka no kubohoka, cyane cyane ko turi mu isi. Kandi biravuga ngo uri mu isi, tukiri mu isi dufashe ibihe mu ntambara, hari bishaka kutuboha tukabohoka mu izina rya Yesu. Ndumva ari icyo ngicyo. Hari abantu rero bagiye babakurikira binyuze ku mbuga zitandukanye twakomeje kuvuga, ariko wenda baba hanze, baba mu mahanga, mwaherukanaga kera. Hari n'abantu mwagiye mubana baba hirya no hino hanze. Niki mwababwira muri rusange bari kutureba kuri Garushwa Ishime mu mwanya nk'uyu nguyu? Icyo twababwira icya mbere ni ukubashimira mu by'ukuri. Ni ukubashimira kuko iyo badukurikiye, baduteze amatwi, iyo niyo nkunga ya mbere. Inkunga yabo ya mbere ni ukudukurikira, ni ukudutega amatwi, kuko dushyizeho ikiganiro tukabona abo tukigeneye batakirebye, mu by'ukuri twamera nk'abacitse intege. Ariko biduha imbaraga cyane iyo tubona abakunzi bacu baduha umwanya, bagafata umwanya wabo n'amamega yabo bakadukurikira, biduha imbaraga. Bityo rero natwe twumva dushyizemo umwete, icya mbere wo gusenga Imana, dusengera abantu tubasabira umugisha. Icya kabiri, dusenga Imana tuyisaba imbaraga n'amavuta kugira ngo tujye tubona ibyo kurya by'umwuka tugaburira aba bantu. Nkaba rero icyo nabasaba n'ubundi ni ugukomeza kudukurikira, bakora subscribe ku mbuga zigiye zitandukanye dukoreraho ivugabutumwa. Hari Amavuta TV, hari Inyubako TV, hanyuma n'urubuga rwacu mwamaze kubabwira rwari rufite izina Urufatiro TV, ariko tukaba twararihinduye ryitwa Mbohora TV. Ubwo rero icyo nababwira ni ukudushyigikira muri ubwo buryo, bagakomeza kudukurikirana. Imana ibahereze umugisha mwinshi cyane. Amen, amen. Twinjira muri iki kiganiro rero cyo gushima Imana n'impamvu dukwiye gushima Imana, ndagira ngo wenda dutangiremo turagiza Imana, ubundi tuze twinjira mu kiganiro. Murakoze cyane, reka dusenge Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye, uwera wacu, uwera wacu kandi w'imbaraga, inshuti yacu ya bugufi idukunda. Haleluya. Turagushimiye ncungu y'ubugingo bwacu, turagushimiye bendera ryacu rimanitswe ritazigera rimanurwa ukundi.
iyo dusenze gutyo tuvuza ibendera tuba tuvuza intsinzi. Mini will stance glory for riches God. Tuba tuvuza intsinzi yacu kandi intsinzi yacu ni Kristo. Turagushimiye burya ibendera ryazamukiye Nyabihanga ubwo bakuzamuraga kuri wa musaraba, intsinzi niho yabonekeye. Ukimara guca ushizemo umwuka, itorero ryahise rivuka. Izina ryawe nirihimbazwe. Naho dukomoka, isoko yo kuba turiho, isoko yo gucungurwa niyo iva mu musaraba, iva mu gucungurwa, ducunguriwe Igorogota. Uri umuhuza wacu n'Imana ariyo Data wa twese. Turagushimiye rero. Turagushimiye ikidutera gushima tubitegekwa n'ijambo ari nacyo kiganiro tugiyemo. Nyemerera uduhe umugisha muri iki kiganiro, ugiherekeresha imbaraga zawe. Abazacyumva, abazagitega amatwi bazumva umumaro wo gushima. Gushima ni ngombwa. Nanjye ngarutse imbere yawe shima. Ibintera kugushima birahari. Hari aho wankuye, hari naho ngejeje, hari ibyo wankoreye bifatika. Haleluya. Birahari byo kuvuga. Izina ryawe nirihimbazwe kandi bitazwi nanjye gusa, ahubwo bizwi na bene data bandi. Uyu munsi wa none iyo nirebye nkireba uwo ndiwe nuko wangize, mpimbaza izina ryawe nkavuga ngo ushimwe. Kandi ibyo bintera kubivuga kuko ibyo wakoze si ibyo guceceka. Tubivugira kugira ngo bikomeze abantu bari mu bibazo, bari mu kaga, bari mu ngorane, kugira ngo bibatambutse bibageze mu masezerano. Turagushimiye rero. Ngaho bana natwe dufashe. Haleluya. Ndi kumwe na mwene data Isa, turi kumwe muri iki kiganiro. Reka nje nawe twuzura amavuta. Hano z'Imana zikorere muri twe kugira ngo iki kiganiro tugiye gukora ntabwo ari twe tukikora, turagikorera abantu kugira ngo tubasangize impamvu n'umumaro wo gushima uwo ari wo. Urakoze. Dushyigikire rero kugira ngo ivuga butumwa ryawe ryamamare. Ni mu izina rya Data wa twese, ry'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Imana ishimwe cyane. Bibiliya iravuga ngo nicyo gituma Uwiteka nzagushima mu mahanga ndirimba ishimwe ry'izina ryawe. Ni ku mwanditsi wa Zaburi yavuze. Tugiye kuganira ku gushima Imana. Pastor Jerome, gushima Imana, iyo tuvuze gushima Imana ni iki? Gushima Imana, gushima Imana mu buryo bwiza bwumvikana. Nk'abantu twamenye Kristo, kandi burya ibintu byose bigira intego, bikagira n'intumbero yabyo, hanyuma bikagira ijambo riyobora ibyo bintu. Niko nakijijwe mbona umuhango wose ugiye kuba, yaba uw'ibirori byo gushyingira, yaba uw'ibirori byo gushyingura, kuko burya nabyo ni ibirori, yaba ishimwe. Abanyarwanda urabizi ko bajya bashima Imana by'Imana yabakoreye. Iyo minsi mikuru igiba mu byiciro bigiye bitandukanye. Ijambo ryose rigira ikiriyobora. Ndetse no mu manama yacu narabibonye, inama yacu y'itorero, inama igira ijambo riyibimburira. Wanyemerera tugasoma ijambo ry'Imana ritwinjiza muri iki kiganiro kugira ngo abantu tubasobanurire impamvu yo gushima iyo ariyo n'impamvu dukwiye gushima. Reka dusome Zaburi ya 50, kandi nawe hari Zaburi wari wavuze, ariko reka dusome n'iyi ngiyi. Zaburi ya 50 haravuze ngo haleluya. Haleluya. Mushimire Imana ahera hayo, muyishimire mu isanzure ni ry'imbaraga zayo. Umurongo wa 2, muyishimire iby'imbaraga yakoze, muyishimire nk'uko bikwiriye, gukomera kwayo kwinshi. 3, muyishimishe ijwi ry'impanda, muyishimishe neberu n'inanga, muyishimishe ishako n'imbyino, muyishimishe ibifite imirya n'imyirongi, muyishimishe ibyuma bivuza amajwi mato, muyishimishe ibyuma birenga. Umurongo wa 6 dusoza.
ibihumeka byose bishime Uwiteka. Haleluya, amen. Gushima nabyita ko ari umuco, kandi umuco ufite inkomoko, ufite aho tuwukomora. Hanyuma gushima bikava ku muco, hanyuma tukavuga n'inkomoko yabyo. Muri Zaburi ya 50 mwumvise uko ivuga. Dusanze ari ngombwa kuko icyanditswe cyose ku muntu w'Imana n'undi utari waba uw'Imana, byose biza nk'itegeko ry'Imana, kuko ibyanditswe byose tubyemera nk'ijambo, nk'ibyahumetswe n'Imana, nk'ijambo ry'Imana. Aha rero dusanze ari ngombwa gushima, kandi dusanze ari n'itegeko. Hanyuma rero ahubwo wavuga uti se umuntu ashima habaye iki? Kubera iki umuntu ashima? Ibyo ari byo byose njyewe uko mbibona isa, gushima ndabifata mu buryo bubiri. Ndabifata mu buryo bw'imyemerere y'abemera Kristo, nkabifata no mu buryo bw'umuco usanzwe wacu wa Kinyarwanda. Iteka ryose twagiye tunyura mu buzima bugiye butandukanye kandi bugoye, rimwe na rimwe bwatugoye, bwatubabaje. Hanyuma muri ubwo buzima twagiye tunyuramo, twagiye tunasenga n'amasengesho agiye atandukanye, birumvikana, ariko kandi dusenga Imana tuyisaba ko iturengera. Muri uko gusaba Imana ko iturengera, hari n'imihigo twagiye duhiga, birumvikana, tugahigira Imana ati Mana numfasha ukangirira neza iki kibazo ndimo nkakivamo, ni ukuri nzagushima, nzategura n'ituro ry'ishimwe, nditegure ndizane mu nzu yawe. Icyo ni igice kimwe cyahagayerekeye mu nzu y'Imana. Hari uburyo umuntu ashima mu magambo, mu mvugo, ukaza mu itorero ukaka umwanya ukawuhabwa, ugahagarara imbere y'itorero ukavuga ishimwe ryawe urihereye mu mizi. Ikibazo cyari giteye gutya, cyari kimeze gutya, nsenga gutya, cyangwa se nafashijwe n'abantu aba n'aba, turasenga tubwira Imana, cyangwa se aba n'aba bumvishe ikibazo cyanjye ko cyari kimeze, bamfasha gusenga, hanyuma Imana yarantabaye inkura muri iki kibazo. None bene data, Imana yarakoze, nishimwe mumfashe tuyihereze iki icyubahiro. Ibyo naryo ni iki? Nishimwe ryo mu magambo, ryo mu mvugo. Ariko hari n'ishimwe ryo mu bikorwa, hari n'ishimwe ryo mu mirimo. Iri shimwe ryo mu mirimo riherekereza ya mvugo. Iri rero naryo rigakora ku Mana cyane. Mu by'ukuri si uko n'uyu muntu uvuze Imana itamwumvise. Imana iramwumvise, aranashimye, ariko mu bushobozi bwe afite ashoboye kuvuga iby'Imana yageze gute yamukoreye. Sibyo? Aranateganya wenda ko igihe kizaza azashaka ishimwe akarizana. Ibyo birumvikana. Ariko hari n'undi utegura akavuga ati shingiye ku by'Imana yankoreye, ni bigari, ni binini, ni ibintu mbuze uko nabivuga, ariko kugira ngo Imana ibone ko byankoze ku mutima kandi nanyuzwe, agategura n'ikintu cy'igiciro, akavuga ati iki nkizanye imbere yawe. Aha ndabihuza n'iki rero? Aha ndabihuza, uribuka uriya mubyeyi Hana yari afite umugabo witwa Elukana, ndibaza tubisanga hari muri Samweli. Yari afite ikibazo gikomeye cyo kubura urubyaro. Mu bigeragezo nabonye bikomeye, gushaka ukabura urubyaro ni ikigeragezo. Ni ikigeragezo gikomeye cyane. Ntekereza ko uri umunyetorero, urabizi ukuntu bibabaza, bigora, wenda nturashaka, ariko uza abantu bafite icyo cyifuzo, uburyo basenga bababaye, ariko uzarebe iyo Imana ibashubije. Umwana we bamubonye ukuntu biba bimeze, umwana bamushakira amazina bamwita, mbese haba n'ibirori
ndetse baranashima ntibirangirira aho ngaho birumvikana. Yego. Hana rero nawe yari afite ikibazo cyo kuba yarabuze urubyaro, hanyuma urubyaro ararubura, ariko afite mukeba we witwa Penina ku ruhande, mukeba we basangiye umugabo. Icyo gihe byari byemewe, nta n'itegeko ryabihanaga ryari rihari. Yukana yari afite abagore babiri, Yego. Hana nande Na na Penina. Penina rero arabyara, kandi Bibiliya iravuga ngo Imana izibura indi igira gute ibyara kwande kwa Penina. Hanyuma kuri Hana irayifunga, imaze kuyifunga Hana arageragezwa, ariko ngo akubaha Imana, n'umugabo we Elukana akubaha iki Imana. Urabyibuka ko hari naho yageze aho aramubwira ati mugore wanje, mugore wanje, mugore wanje Hana, iyo ndebye nubona ko nkurutira abahungu 7. Yashakaga kumukomeza, ashaka no kumubwira yuko kuba atabyara nta kibazo, nubwo atabyara aramukunda, ntibyagakwiye kumutera ipfunwe, waramukunda, aramukunda nubwo atabyara. Burya nicyo yarashatse kugira gute kumubwira, mbese yarashatse kumurema umutima, aramubwira ati humura nawe utabyara, njye nzakomeza mukunde ngeze no ku iherezo ryanjye ryo gupfa, nzaba nkigukunda. Burya nicyo bisobanuye, nicyo byari bisobanuye buriya. Hanyuma amuremesha agatima, ariko ngo arakomeza asenga iki Imana. Uribuka ko yageze naho atangira asenga, avuga akajya mu rusengero agasenga, avuga ngo agera ku rwego noneho rwo gusenga atavuga, ahindura system. Buriya rero nabwira abantu ubundi, iyo ukibasha gutera umugeri ubutari wageraho Imana yemera ko wageragejwe, cyangwa se ikigeragezo Imana ibitari yabona kitari cyagera ku ntego yacyo. Mu yindi mpamvu iri jambo mvuze narihuza n'ijambo riri mu Baroma rivuga ngo igice cya 12 riravuga ngo mube ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, kuko uko ariko kwikorera kwanyu gukwiye. Mwemere kuba ibitambo bizima byera kandi bishimwa. Mwemere kuba ibitambo bizima byera kandi bishimwa. Hejuru baba bavuze ngo ntimwishushanye n'abiki, ntimwishushanye, ahubwo muhinduke mufite imitima mishya. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Kandi ndagukunda iyo turimo dukorana ikiganiro, numva nanjye mba ngenda mfashwa, kuko unyibutsa ibyo ibinciyeho, kandi nicyo tubereyeho ni ukwibukiranya nyine, kuko tuba turi no mu kiganiro kandi cyubaka imitima y'abantu. Ntimwishushanye n'abiki gihe, ahubwo mube ibitambo kandi bizima byera kandi bishimwa. Ayo magambo urayumva? Ni amagambo akomeye. Tekereza kugera ku rugero rwo kuba igitambo, ukagera ku rugero rwo kuba gishimwa. Ubwo ushobora hari igitambo, ushobora kuba igitambo, ushobora kugera ku rugero rwo kuba igitambo ariko ntushimwe. Noneho ushobora no gushimwa, sibyo, ariko nyuma igitambo ntikibe kera, sibyo se? Wibuke no mu Bisiraheli ngo bajyaga batamba, ariko igitambo cyaba gifite inenge. Icyo gitambo nticyemerwe, ntikigere aho gitambirwa, nticyemerwe, kigasubizwa inyuma. Ni ukuvuga, urabizi ko bajyaga batamba amasekurume y'intama, imfizi z'ihene, urumva, abatashoboye n'abatishoboye bagatamba inuma zari z'abantu badashoboye. kandi ubwo nayo kugira ngo yigereho isa, ntabwo cyari ikintu gikomeye. Reka nkubwire, niba hariho abantu bageragejwe, ni abantu batambaga inuma kwirukankana. Tekereza kwirirwa ugurutsa, kandi ubwo kugira ngo uyifate ni uko yabaga yananiwe. Ni ukuvuga ngo yagwaga aha ukabura hageze, yagwa aha ukabura hageze, yagwa hariya ukabura hageze. Bivuze ngo kugira ngo uyifate yabaga yananiwe. Noneho isare, umva ikintu gitangaje. Uzi kugira ngo uhere mu gitondo ugurutsa inuma, kandi watangiye inuma ari nzima, hanyuma kuko yananiwe
sibyo ibaba rimwe kubera kugenda riguruka rigakuka ukayigeraho ibaba ryakutse wayishyira umutambyi ati ntaba bifite cyangwa se kuko utayitegereje ukayigurutsa uzi ko ari nzima wayigeraho ugasanga umunwa warahengamye uzi ko itemerwaga cyabaga gifite inenge cyose cyabaga gifite iki inenge n'akazi kose wageze gute wakoze icyo gifite igitambo kizima ariko kitagira gute kitera kuko gifite iki inenge hanyuma rero iyo wabaga wujuje ibi byose muri bitambo bizima uri kizima kabiri kirera gatatu kiranashimwa sibyo uzi icyo cyakorerwaga umurimo wacyo ukigenewe ni ugushyirwa ku rutambiro wabyumvise gushyirwa ku rutambiro iki gitambo mu by'ukuri gishyizwe ku rutambiro iyo cyabaga kigitera umugeri kigitera iki umugeri cyabaga kitaremerwa iyo cyabaga kigitera umugeri cyabarwa kitaremerwa ni ukuvuga ngo dufite abantu batamba ibitambo bigashimwa ariko byajya kwemerwa bikagira gute bikanga kikaba kitafite inenge yego kikaba cyanashimwe ariko kugira ngo kijye kwemerwa bikagira gute bikagorana ni ukuvuga iki rero Hana agisakuza igitambo cye cyari kitaremerwa sibyo sinzi niba ibyo bintu byumvishe urumva ko magarutse ndagira ngo abantu badukurikiye basobanukirwe umubabaro wa Hana yatangiye ababaye burya yababaye nko mu mezi atatu abonye adasamye byabaye ikibazo abona umwaka urashize abona 2 irashize abona 3 yinjira muri 4 yinjira muri 5 mukeba bawe abyara we birakomeza biranga noneho rero abona nta kundi atangira agira gute asenga noneho rero gusenga sinzi igisa umfashe twese turabapate kote tubamwira itorero ryacu rya DPR turarikunda ni itorero ririmo abanyamasengesho batandukanye kandi bakunda gusenga ntago wabibacaho ngo bishoboke ni abantu bahamagaye bagira gute basenga mu buryo butandukanye sibyo ubu kubera ikibazo icy'umutekano gusengera mu misozi icyitwa ubutayu icyitwa amazi ubuvumo kubera ingaruka rimwe na rimwe abantu bajya mu buvumo ugasanga ubuvumo bwabagwiriye sibyo ariko mu by'ukuri bagiye bashaka Imana kandi buryo kuyishatse ni kuyibona ubuvumo bukabagwira ugasanga turabatakaje nyamara twari tukibakeneye ugasanga abantu ku misozi bagiyeyo gusenga ariko noneho tuza kugira n'ikindi kibazo cy'abandi bantu babyiyitirira bakajya mu misozi biyitirira gusenga nyamara batagiye kugira gute gusenga ahubwo bashaka izindi mpamvu cyangwa se guhungabanya n'umutekano w'igihugu hanyuma ibyo nabyo ubona ko bitagenze neza ibyo rero ntabwo bikemewe ariko Paulo yavuze amagambo akomeye aravuga ngo dusengeshe umwuka iteka kandi dusengeshe ubwenge n'iki n'umwuka turimo turabwira abantu badukurikiye dusengeshe ubwenge n'iki n'umwuka ubwenge n'umwuka twere kuba mu mwuka cyane sibyo kuko ushobora kuba mu mwuka cyane waba mu mwuka cyane wata ubwenge bikaba ibibazo kandi nanone dushobora kujya mu bwenge cyane kuko iyo twagiye mu bwenge cyane tugakoresha ubwenge cyane dukora na analyse tukanaliza ibintu iyo twatinze aho ngaho rero nanone hari ibyo byangiza ariko mureke tubikoreshe byose bigendanye rero n'igihe dusenga ubwenge kandi dukoreshe iki n'umwuka Imana yacu dufashe ubwo turimo turabwira abarokore basenga muri ubwo buryo hanyuma rero Hana nawe arasenga yatangiriye ku misozi agera mu buvumo asenga Imana asaba urubyaro yatanze ibyifuzo mu buryo bugize gute butandukanye yatangiye abihereza umugabo atafasha mfasha sengera ndabona ngiye kugeragezwa nyamara mukeba wanje we arimo arabyara turamaze kubyara kabiri njyewe
ndacyanyanyaza byanze biva ku mugabo atanga ibyifuzo muri famiye kwa nyina wenda na se biva muri famiye bigera mu muryango mugari bigera mu itora atanga ibyifuzo mu nyamasengesho ati ni mu nsengeri ahageze agatanga ibyifuzo burya yari ataremerwa ubutari wemerwa noneho ngo amenya noneho n'ubwenge bwo gusenga wenyine agera ku rwego rwo gusenga wenyine ava mu magurupe ibi turimo tuvuga dufite ba nyirabyo barimo babyumva agera ku rwego rwo gusenga wenyine avuye mu magurupe menshi avuye mu byumba sinzi niba uri kubyumva hari igihe kigera ugatanga ibyifuzo noneho uko usenga kandi niko Imana ivuga ko izakugirira neza niko Imana ivuga yuko ikumvishe kandi nanabikoze ariko kuko Imana ari Imana kandi imvugo yayo ikaba ingana no gukora kwayo kuba ibivuze yabikoze ahubwo igihe ubikoreramo hanyuma ahangaha tutari twaharenga turi muri Garukushime aha tutari twaharenga hari aho Imana ivuganiye nawe sibyo ariko hari naho izasohoreza ibyo ivuganye nawe hagati y'aho ivuganiye nawe no hagati y'aho izasohoreza iguhisha ikintu gikomeye iguhisha igikombe gihari iguhisha ibyo uzahura nabyo iguhisha amasaha ahari iguhisha ibyumweru bihari iguhisha imyaka ihari ntabwo ikubwiye iyo ari abantu rero badukurikiye ndagira ngo basobanukirwe neza imvugo y'Imana kuko usanga abantu bitotomba ngo yaravuze ariko ntirakora niba ari Imana yavuganye nawe ukaba uzi neza ko ariyo yavuze hagarara ku ijambo yavuze ahubwo utumbire ureba aho izasohoreza hanyuma nturebe aho izasohoreza gusa ahubwo usaba imbaraga zo kukwihanganisha zizakunyuza hahandi hagati y'aho ivuganiye nawe n'aho izasohoreza kuko hari ibyo utazi muri icyo gikombe harimo amajoro menshi hari ibyo utazi harimo amajwi menshi none se urugero tugarutse inyuma nk'ubuhanga sibyo aho Imana yavuganiye nawe imubwira ko izamuha urubyaro imubwira ko azabyara sibyo yamuhishe yuko hazaza mukeba we witwa nde Penina imuhisha yuko Penina azagira gute azabyara imuhisha yuko Penina azanamusuzugura imuhisha yuko n'abantu bazamuvuga imuhisha yuko no mu muryango wa Yerukana bazamuvuga imuhisha yuko n'itorero rizamuhagurukira rikamwita iki ingumba ibyo bintu byose yarabimuhishe imuhisha imyambi imuhisha imiheto imuhisha amabuye azaterwa imuhisha amagambo azavugwa imuhisha amabuye azajugunyirwa imuhisha ibihosho iramuhisha ntiyabimubwira ariko imubwira iki iravuga ivuga n'ibyo izakora hari aho ibivugiye hari n'aho izabisohoreza ariko aha hagati dushatse twatinda tukahasohora Imana iduhisha hagati Imana iturindire hagati sinzi niba ibi bintu byumvira kuko hagati niho hisha abantu abahanuzi barahaguye hagati abahanuzi barahaguye wabyumvise abanyempano barahaguye hagati abapasiteri barahaguye hagati abashumba baguye hagati wabyumvise abadiyakoni baguye hagati abakirisitu baguye hagati wabyumvise hagati rero ni habi ahubwo ikimara kuvugana nawe naho ivuganiye nawe yibwira ati tutari twatandukana n'imbaraga zinkomereza hagati kuko hagati sinzi bihari kandi ntabwo ubinyeretse Yesu nashimwe cyane ndafashijwe n'ukuri Yesu yarungurutse hagati aravuga ngo iki gikombe Mana bishobotse ukindetse urabyibuka uyu ni Yesu yarakibonye we yaragihishuriwe niwe muntu wenyine wakibonye niwe muntu wenyine wabonye ibyo hagati niwe muntu wenyine wabonye ibyo hagati abibonye agira ubwoba aravuga ati ni ukuri nari nemeye byari binakunze ariko biranze hanyuma ngo akimara kubibona ako kanya ubyibuke ukuntu amagambo aravuga ngo ako kanya Imana imuha imbaraga haleluya siko bivuga Imana imuha iki Imana imuha imbaraga ngo akimara kubona imbaraga muri izo mbaraga hawe ngo bihita bizana niyerekwa by'ibizava muri bya bindi abonye hagati burya byari mu mibabaro ari
mu mibabaro hagati byari mu mibabaro kugambanirwa. hagati hari kugambanirwa hagati intumwa zari kumwihakana harimo abo bari bari abayuda bamugambaniye niho bari burya abayuda bari hagati kandi mutangira nari bazima naho Imana ivuganira nawe baba bahari none ikaguhisha ibigaragara hagati ni habi hagati Imana haturinde cyane Imana iturinde ibintu byo hagati hanyuma aha hagati ni habi Imana idushoboze kandi duha imbaraga z'iki zo hagati Imana iduha imbaraga kugira ngo hagati tuzahasohoka amahoro kwinjira muri bya bintu Imana yagize gute yavuze Imana itugirire neza cyane icyo turagisobanukiwe neza cyane kandi turacyumvisha hanyuma rero tugaruke kuri Hana uyu nguyu Imana ivugana nawe byari byiza kandi yatangiye nyine ari igitambo cyemerwa kinashimwa kizima kinashimwa ariko atari yagira gute atari yemerwa asigaje kimwe gusa kugira ngo agire gute yemerwe noneho rero twari turimo dusobanura ko agitanga ibyifuzo akinajya mu byumba ajya mu miryango akigira gute burya yari ataremerwa agera kuri tape yo kuva mu byumba no kuva mu bantu atangira kwiga gusenga wenyine aravuga ati nahaye abantu ibyifuzo baransengera ariko baragaruka baramvuga reka njye nsenga njyenyine aha yari ageze mu yindi tape yiga gusenga wenyine hari igihe Imana ibivuga ati uracyari umwana uracyari ku rugero rwo hasi kandi ndashaka kuzagukoresha ndashaka kuzakugira ishusho yigisha abantu ukubonye wese akiga akamenya hanyuma ikavuga ati oya ubwo ugisengana n'abantu ntabwo urakura ntabwo urajya aho ushaka ntabwo ndakwemera urumva uba wakemewe ntabwo bakemerwa ikakuvana mu bantu ukiga gusenga wenyine yego hanyuma muri uko gusenga wenyine ugasengana urusaku urabyibuka uko Bibiliya ivuga ngo agitangira kuza mu rusengero yatangiye kujya asenga agira gute avuga Mana urabibona reba mukeba wanjye reba Penina reba uburyo ngoye reba uburyo angenza reba ukuntu amereye arimo aracunaguza dore abantu barimo baramvuga dore bene wacu barandetse abantu bamvuyeho ibintu bibaye ibindi Mana ntabara icyo gihe yari ataragira gute yari ataremerwa burya yari agitera yari igitambo yego cyageze no ku rutambiro ariko agitera iki agitera imigeri sinzi niba ibintu byumvise agitera imigeri hanyuma Imana ati oya ntabwo uragera ku rugero numva nshaka ngo kugeza aho amagambo yashize ivuga aravuga tuzi n'ikindi reka mpindure amagambo uwo munsi yahinduye icyerekezo umurikire Isa uwo munsi yahinduye icyerekezo agahindura systeme yasengeragamo niwo munsi yumvishwe niwo munsi Imana yamwumvise niwo munsi Imana yavuze ati good noneho ndemeye kandi ndakwemeye ngo yaje mu rusengero aza ababaye umubabaro uri mu mutima ngo atambuka aca ku mutambyi witwa Eli ngo aragenda agera hejuru kuri alitari ngo amaze kugera kuri alitari arapfukama ngo akimara gupfukama yajyaga abikora asakuza niko ijambo ry'Imana ritubwira ngo atangira gukubitagura iminwa gusa ngo amagambo akayavugira mu mutima ngo yitegereza ngo ategereze ko ijambo risohoka araribura ngo arangije araza aramwegera uza amagambo yamubwiye yaramubwiye atari kwa mugore ubundi uho uzahangaha noneho ugeze naho wabaye ikiragi hano hazibiragi uzagezaho isindwe ryawe urimo uraca amarenga noneho ibintu bimeze kumbi yemewe kumbi yemewe yamaze kwemerwa Imana yacu nishimwe cyane ndagira ngo nkubwire ngo umudamu mu ijwi ryiza ridafite umubabaro ridafite agahinda asubiza umutambyi aramubwira ati umuja wawe ni ukuri ndamahoro ntabwo nasinze ahubwo ubu mbona ndimo ndasuka
amaganya yanjye imbere y'Uwiteka Imana nyir'ingabo. Ubu nta kindi urabizi, wajya kunyumva sakuza, wajya kunyumva mvuga, burya byari urusaku, ahubwo nagezeho amagambo ashize rivuga. Ubu ndimo ndakoresha umutima ngo ngo abyumva, aravuga ati wa mugore, Uwiteka aguhica umutima wawe ugeze gute, usabye ushaka. Imana ishimwe ngo birakonfirime, ijuru riba rirabikonfirimye. Imana iravuga ati ndemeye, nicyo ngicyo abaye igitambo, noneho kirashimwe, kiremewe. Imana yacu nishimwe cyane. Oh haleluya. Ariko Imana nishimwe, Imana ishimwe cyane. Hana avuga amagambo akomeye, aravuga ngo Uwiteka n'umwana ukaba umwana w'umuhungu, icyambere nzamwita Samweli, icya kabiri nzakora, nzamurera mwose ariko nacuka, nzamugutura nk'igitambo gikuru, nzamuguha nk'impano, nzamuguha nk'uhiguye umuhigo, nzamuguha abo wawe abe mu nzu yawe iteka ryose, nzamugutura. Imana ishimwe, haleluya. Ninamusura mukeneye, nzaza mujye musanga mu nzu, azaba mu nzu yawe iteka. Ngo ahiga umuhigo ageze mu rugo, Imana iba yaribonye ngo asama inda ya Elukana, babyara umwana w'umuhungu bamwita Samweli. Ngo amurera uko yabigenje, igihe cyo gucuka kigeze, ngo aramuterura we na se, baraza bamuzanira Uwiteka, bamuhereza umutambyi Eli, ati nguyu nk'uko twabihigiye Uwiteka, tumuzaniye Uwiteka. Uyu mwana ni uw'Imana, nubwo ariko twamubyaye, ariko tumuhaye iki? Imana. Ngo barangije barapfukama, barayishima, barayibwira ati turagushimiye kuko wumvishe gusenga kwacu, ukumva umubabaro wo mu mutima wacu. Yavuze amagambo akomeye, aravuga ngo wari ingumba, abyaye karindwi, ngo wari ku cyavu hasi, ngo waramuzamuye, ngo mwicazanya, ngo n'ibikomangoma, ngo mukuye mu mukungugu, n'ibindi byinshi cyane. Uhindura amateka mu gihe gito. Avuga umuvugo, indirimbo ya Hana irahari, yarayiririmbye, arataraka, ashima Imana. Yabivuze ari mu nzu y'Imana, ashima iki? Imana. Mwene data Isa, turi mu kiganiro Garuka Ushime. Dufite abantu bahuye n'ibihe n'iminsi bitandukanye, basenga Imana, bahiga n'iki? N'imihigo. Hanyuma turagira ngo tubibutse ko gushima Imana ni ngombwa. Gushima Imana ni ngombwa. Kandi ibi ngibi no mu muco wacu w'Abanyarwanda, Umunyarwanda aragukunda, akakugabira, akaguha iki? Akaguha inka. Iyo aguhaye inka se, uragenda ugaterera iyo, uragaruka ukitura. Hari icyo bita kwitura. Kwitura rero burya nicyo bivuze, ndagushimiye, warangabiye, waranyoje, hari aho wamvanye, hari naho wangejeje, none nanjye nje kukwitura ineza wagize gute, wangiriye, ukamwitura. Ibyo ni ishimwe. Kandi mu muco w'Abanyarwanda baragira gute? Barabikora. Hanyuma Abanyarwanda bajya baca umugani ngo ugira gute, ngo yibagirwa uwamuhaye inka. Sinzi uwo mugani, ndawibagiwe. Ariko mu by'ukuri gushima Imana ni iki? Ni ngombwa. Nibyo twari turimo tugira gute tuvuga. Gushima Imana ni ngombwa. Twibutse rero bene data badukurikiye, abakunzi ba Garuka Ushime TV, kugira ngo ab'Imana yagiriye neza mujye mwibuka gushima Imana. Kandi rwose gushima Imana ni byiza. Iyo uyishimiye, uyu yubahirije, uba wubahirije imikorere yayo, uba wubahirije gukora kw'Imana, uba wubahirije imbaraga zayo. Kuko umwana iteka, uzarebe natwe ababyeyi twabyaye, iyo uhaye umwana akavuga ngo merci papa, merci mama, nawe wumva bigukoze ku mutima. Sibyo? Wumva bigukoze ku mutima, uravuga ati urakoze mwana wanjye gushima, urakoze mwana wanjye gushima. Ariko uzabiba hari n'uduhereza agahita agenda yirukanka, nta n'icyo ageze gute avuze. Iteka ryose ugira gute umwibazaho. Iyo uzanira umwana akantu, yaba impano runaka, akumuhaye agahita yirukanka atavuze ati murakoze, ugira ikibazo. Uravuga ati ariko si uyu mwana biteye imiterere, kandi koko ntabwo ari imiterere neza. Ariko umwana ushima anezeza ababyeyi, umwana ushima anezeza se, anezeza nyina. Umwana ushima kandi ntashimira ababyeyi gusa, ahubwo n'undi wese umuhaye agira gute? Aramushimira. Rero
gushima Imana reka tubigire umuco. Tubwire abarokore ngo gushima tubigire umuco, gushima tubigire umuco, tubigire umuco mu itorero ryacu, tubigire umuco. Imana nitugirira neza dushime, Imana nitugirira neza tuyishimire, kandi tuyishimishe amajwi arenga, tuyishimishe neberu n'inanga, tuyishimishe ibyuma bivuga cyane, tuyishimishe ibitambo, tuyiture amaturo, tuyizanira amashimwe, birayinezeza. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Nge numva umumaro wo gushima ari uwo, kandi icyerekezo cyo gushima ari cyo ngicyo isa. Hari ikindi wakongeraho ku byaba bisigaye wacyongeraho hanyuma tugasoza? Ndakeka tumaze kumva urugendo rwo gushima Imana n'igicumbi amashimwe avamo, ni muri wa mutima wari ubabaye muri bya bihe. Tubonye ko hari igihe byageze hana noneho ahiga umuhigo. Ahiga umuhigo, aravuga ati numpa umwana, ndumva ko mu gushima cyangwa se mu gusaba haba harabayeho no guhiga. Iyo umuntu rero ageze mu gihe cyo gushima Imana, ni ngombwa yuko anahigura. Mu gushima harimo guhigura. Imana ishimwe cyane. Mushumba, sinzi nimba hari ikindi mwakongeraho, ubundi tugasenga tugana ku musozo, kugira ngo abantu bagiye hirya no hino mu mahanga, abantu bari mu gihugu cyacu ariko hari Imana yabakoreye bakaba baracecetse bararyumyeho, nicyo gihe cyo kugira ngo bashime Imana, bayibwire bati iyi myanya ndimo, iyi ntebe ndimo, aha hantu ngeze, ibi bintu mfite ni ukubera Imana. Hari abantu benshi bagiye basenga nk'uko mwatangiye mubivuga ku misozi, bakabayo Kizabonwa, Kanyarira, Musamatare, mu Rupfa, ahantu henshi hagiye hatandukanye ku misozi, bagiye basengera bafite ibyifuzo bitandukanye. Ariko mu minsi ya none barasubijwe, babonye ibyifuzo, bafite amashimwe ariko batarashima. Ni ukuvuga ngo bafite ibyifuzo byabo byarasubijwe ariko ntibarashima, kugira ngo rero nabo bashime, bagaruke bashime nk'uko yicano ivuga ngo garuka ushime. Wenda no muri comment baze kubyandikamo. Umwanya ni uwanyu. Murakoze cyane. Nje numva icyari gikwiriye nicyo twumvaga Imana yarashyize ku mutima, twagisobanuriye abantu neza. Kandi rwose abadukurikiye, inshuti zacu zagaruka ushime TV, waba uri mu Rwanda, waba uri mu bihugu bitandukanye udukurikiye, turagira ngo tukubwire cyangwa tukwibutse ko twari hano tukwibutsa ko gushima Imana ari ngombwa. Kuko uko biri kose Imana yo duhora tuyikenera. Imana yo duhora tuyikenera, n'ejo uzaba uyikeneye, n'ejo bundi uzaba uyikeneye. Ntabwo tuyikenera mu kibazo runaka gusa ngo nikirangiza twasenze twanahize ngo bibe birangiye. Oya, idukura mu kibazo ariko hari n'ibindi biza. Rero twige gushima Imana, kandi twige kujya tugaruka tugashima Imana. Murakoze cyane rero. Twagira ngo dusoze n'ubundi ariko dusenga Imana. Birumvikana nk'uko mudukurikiye, birashoboka ko ukurikiye iki kiganiro ariko kikaba gikoze ku mutima wawe, kikakwibutsa yuko utashimye, ukaba utsinzwe. Reka dusenge Imana, hanyuma mwene data hari ikindi ari buze kongeraho araza kucyongeraho, ariko reka dusenge Imana. Ndagushimiye Mana yacu nziza, mu izina rya Yesu, ku bari badukurikiye bose twabanye nabo, tubasabiye umugisha muri iki kiganiro. Kandi uko umuntu yabanye nawe mu buryo bwose, na ya mihigo yagiye ahiga, na bya bindi byose wagiye ukora, uko yari akwiriye gushima tukaba tarashimye, Mwami, aho ni intege nkeya zagaragaye. Turavuze ngo imbabazi zawe nizigaragare ku bantu bawe, maze wongere ubibutse ibyo wabakoreye, maze nabo bategura uburyo bwo kugushimamo. Bagushime kuko twasanze ari ngombwa, bagushime kuko twasanze ari umuco, bagushime kuko twasanze ko bikora bituma ukora n'ibindi. Urakoze, turagushimiye rero. Dusabiye abera bose umugisha, nabo twabanye bose, ndetse na Garuka Ushime TV, abayikoraho n'abategura ibi biganiro bose bahabwa umugisha nawe. Urakoze mu izina rya Data wa twese, ry'Umwana n'Umwuka wera. Amen. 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 Ndanezerewe cyane, ndetse n'abari badukurikiye ndabizi ko mu mwanya nk'uyu nguyu bumvishe akamaro ko gushima, bumvishe inyungu ziri mu gushima,
Pastor nabashimira tugana ku musozo nibutsa n'abantu gukora subscribe kuri Garuka Ushime TV ariko bakajya no kuri Mbohora TV mugakora subscribe kugira ngo mujye mubona ijambo ry'Imana ibiganiro byiza Pastor Jerome agenda ashyiraho. Mwakoze cyane mwese mwari mudukurikiye. Shalom shalom. Shalom shalom.